Reka rero twibanzirize ku ruzinduko rw'umukuru w'igihugu Perezida Paul Kagame yagiriye muri Guinée Conakry. Perezida yageze muri Guinée Conakry uyu munsi mu ruzinduko rw'akazi, aho yakiriwe na mugenzi we General Mamadi Doumbouya. Very sorry, ndumva muri nyimuvuga bwa mbere, ubanzane namwise Colonel, ntago ari Colonel, ni General Mamadi Doumbouya. Abakuru b'ibihugu rero bagiranye ibiganiro bishimangira ubufatanye busanzweho hagati y'ibihugu byombi mu nzego zitandukanye zirimo ikoranabuhanga, ubuhahirane ndetse n'ishoramari. Ibi ni ibintu baganiriyeho na mbere. Perezida Kagame rero akaba yakiriwe n'abayobozi bakuru nanone muri iki gihugu mbere yo kugira ibiganiro byihariye na mugenzi we, kuko yageze muri Guinée Conakry avuye muri Senegal nk'uko twari twabivuze, aho yari mu ruzinduko rw'iminsi ibiri ndetse akaba yarabonanye na perezida w'igihugu cya Senegal muri Mutarama 2024. Nabwo perezida Paul Kagame yari yakiriye yagiriye uruzinduko mu Rwanda uyu mugabo General Mamadi Doumbouya, nawe yari yaje mu Rwanda. Urumva ko rero imigenderanire yabo na mbere yaho gato ya nanone perezida Paul Kagame yari yaragiye muri Conakry rero nyuma yaho Doumbouya yagiriye urugendo mu gihugu cy'u Rwanda, bakagirana n'ibiganiro byagaragaje ko hashyizwe imbere ubufatanye mu ngeri zitandukanye zigamije iterambere ry'abaturage ku mpande zombi. Nibwo byaje kugaragara ko barimo barashaka kuvuga ati ibyo twavuganye reka turebe uburyo noneho bikomeza gushinga imizi bikanajya mu ngiro. Oya, buriya iyo barangije gusinya ama MOU hari ibiba byarangije kujya mu ngiro, hariho ahubwo n'ibindi biba byaragiye mu ngiro bitaranasinyirwa amasezerano akaza bishyigikira. Ari kuvuga ati noneho niba hari n'abantu wenda bagowe no gukora ibi bintu, hari igihe ibintu biba bitarabibwirizwa, bishoboka ko ushobora wenda nko gukora ubucuruzi ukabona ntibiri kugenda neza, ariko iyo hajeho ibintu bisinye protocols nka bimwe Abashinwa bavugaga bahita bavuga ati ok, ibi bintu turabizi, ni gahunda y'igihugu, twarabyumvikanye, reka tuborohereze. Niba ari imisoro bakubwira ngo umuntu asoreshwe kabiri ku bintu bivuye mu Rwanda n'ibigiye muri Conakry cyangwa se bivuye muri Conakry bije mu Rwanda, hakabaho inyoroshyo zigiye zitandukanye. Ariko ibingibi ndi kubivuga nk'urugero, kuko n'ubundi mu masezerano ntabwo twayasomye muri detail ngo turebe ngo mu ishoramari mu bigendanye n'umutekano wenda se n'ibindi biteye bite ingingo ku yindi, ibyo byo ubanza bitanagenewe ahari twe tubona bishyirwa mu bikorwa, ariko wenda ntabwo tuba hari ibyo wenda tudakwiye no kumenya, wenda ntiwamenya. Ubwo rero umugabo aheruka mu Rwanda yasize anafunguye ambasade ya Guinée Conakry mu gihugu cy'u Rwanda, urumva we n'itsinda bari kumwe banateye ibiti aho iyi ambasade iherereye ku Kacyiru. Umubano rero mu bya diplomasi hagati y'u Rwanda na Guinea bigaragara ko wagiye ushibuka mu nzinduko aba bakuru bombi bagiye bagirira mu gihugu cya mugenzi we, cyane cyane ariko urwo Paul Kagame yagiriye muri Guinée Conakry ku itariki ya 17/18 Mata muri 2023 mu kwezi kwa kane, umwaka urarengaho ukwezi ari nabwo basinyanye amasezerano mu ngeri zitandukanye zirimo n'ikoranabuhanga kugira ngo u Rwanda rujye rufasha, ko buriya u Rwanda ruri advanced mu bigendanye n'ikoranabuhanga kurusha ibihugu. Ntabwo twajya ku munzani ngo turebe ngo ibiki n'ibiki, ariko biriya bihugu byo muri Sahel dukwiyeho ko wenda bishobora kuba byarabonye civilisation cyangwa se barakoronijwe mu buryo busa naho buhoraho n'ibihugu runaka nk'Ubufaransa cyane cyane. Ubusanga umuvuduko u Rwanda rwashyize mu bintu byitwa ikoranabuhanga urenze ibihugu byinshi, simvuze ngo ni byose, ari kurenza ibihugu byinshi ku buryo bashobora kwifuza kugira impuguke zajya kubafasha mu bigendanye n'ikoranabuhanga, ariko nabo biranashoboka ko nabo baba bafite impuguke mu bindi bintu dukeneye natwe twabakeneraho. Yego,
urumva rero ko ni ibintu byiza cyane nyuma y'amezi atatu uwitwaga Suleiman Savane agenwe nka ambasaderi wa mbere w'icyo gihugu mu Rwanda nibwo iyo ambasade yafunguwe babanje gushyiraho ambasaderi ariko nta ambasade afite ubanza ambasade ya Guinea Conakry ubanza muri icyo gihe yari iri nko muri hotel cyangwa munzu itazwi neza urumva cyangwa se iri mu kirere kubera ko bari babizi ko bazanabikora vuba bashaka kuvuga ati ambasade mwe muretse dufite ukundi kuntu haba hari ukundi kuntu n'ubundi umuntu ugiye muri Guinea Conakry aba asanzwe yiyaranja migration iba yarabiteganyije bara bajye kuvuga ngo bazigiye gushyira ambasaderi babwira tuhenda icyo nzi icyo nuko nubwo n'ibihugu bidafite ambasade mu Rwanda iyo bishatse ama service yabyo ntago babura ukuntu biyaranje ntago babura ukuntu babigenze buriya ama service y'ubutwererane ndetse na service za diplomasi biba ari ibintu biri seriye cyane ku buryo na Canada imaze igihe kitari kinini ivuze ko igomba gufungura hano ambasade mu Rwanda sinakurikiranye neza ngo ndebe niba barayifunguye already ariko ubundi hariho ikindi kintu kimeze nka consular cyangwa se ni nk'irembo nyine abantu bakwisanzuraho ariko serivisi zitangwa na ambasade nyirizina ugasanga ntago zabaga zihari abajyaga gushaka visa bashaka kuyishaka nko muri Kenya kandi ari kuyishakira mu Rwanda urumva bikagusaba kujya muri Kenya gushaka kujya mu kindi gihugu kujya ngo ushake visa yo kujya muri Canada yo kujya muri Canada ariko ibyo ngibyo deke batangaje ko bagomba gufungura visa mu nako ambasade mu Rwanda ubwo yaba visa n'izindi document ziri officiel ntago babigikenewe ko ujya handi hantu kandi ambasade ihari n'igomba guca kugira ngo bwizo serivisi kugira ngo sinzi niba ubyibuka Juste Tridon yari yahageze yigeze kuza mu Rwanda mu myaka nk'ibiri cyangwa umwe ushize ndumva ibiri itararangira reka tuze ku itangazo ryagaragajwe na guverinoma y'u Rwanda binyuze muri OGS n'ubwo ndi kubona agana ribona neza ariko reka mpite njya kurireba kuri Twitter ni itangazo ryagaragaraga ko u Rwanda ruhakana nanone inshuro ya kenshi kugira uruhare urwariro rwose mu byo u Burundi burushinja bwo kugira uruhare nyine mu gutera amagrenade n'ibitero bigera kuri bitatu abarundi bamaze kwakiza u Rwanda kugira mu ruhare ibintu ni ibintu bikomeye ariko ku Rwanda nyine iyo bakwakiza nubundi ntago wapfa kubuza abantu bose kwakiza umuntu barabivuga ariko abantu wenda bakavuga ariko ikiriho nuko nanone si biba ari byiza ntago ari ibintu biba ari byiza wavuga ngo nta kintu bitwaye yego nta kintu bitwaye ariko ntago ari na byiza ntago ari ibintu wakwiratana u Rwanda rero rwaragaragaje rubihakana banavuga ko ruti u Rwanda u Burundi rufitanye ikibazo n'u Rwanda ariko twe nta kibazo dufitanye n'igihugu cy'u Burundi mu bahakana nibyo bavugaga ni interuro imwe abantu benshi bagarutse no kuri social media ariko ubundi mu magambo yose bavuze ngo there is something clearly wrong going on with the Burundi ati uko bigaragara hari ikibazo gikomeye biragaragara ko hari ikibazo kiri kuba nabi gikomeje no kuba nabi ku ruhande rw'u Burundi hari ibintu byabo bitagenda neza for its government to accuse Rwanda for recent grenade explosions in Bujumbura ati icyo kintu kiratuma icyo kintu tutazi kitameze neza tutazi icyo ari cyo niyo kiri guturuka ariko kibazo kiri mu Burundi kirimo kiratumwa guverinoma y'u Burundi ishinja iy'u Rwanda kugira uruhare mu kwijandika mu maturika za grenade aheruka kuba mu Bujumbura a situation we have absolutely no connection with ati kandi ibyo bintu clearly tubivuze byumvikana habona ko u Rwanda nta hantu na hamwe ruhuriye n'ibyo bintu and
Rwanda have no reason to be involved in. Biramutse bijyaranabayo nta n'ubwo Rwanda rugufite impamvu cyangwa si inyungu iyo ariyo yose mu kuba rwakwijandika muri ibyo bintu. Twari tugamije iki? Kuko intention iracountinga cyane. Cyane. Kuba wavuga ngo umuntu uramuhutaje aragwa. Iyo babuze intention birangira bavuze bati birashoboka ko wamusitayeho by'impanuka ntabwo wabishakaga. Ariko iyo bigaragaye yuko nagusunitse kandi kare ngo nakubonye uri gusuhuza umugore wanjye ariko muri no guseka cyane, icyo gihe bashobora guhita bavuga bati birashoboka ko wari ufite intention yo kwihimura kuri uyu muntu kubera ko hari ikindi kibazo kiri connected ntabwo mwari mumeranye neza. So u Rwanda rero rukavuga ruti we have no reason to be involved in. Burundi has a problem with Rwanda but we have no problem with Burundi. Ati Abarundi nibo bagerageje gusa naho bashaka ikibazo ku Rwanda kugira ngo bagirane, bari muri pozisiyo yo kugirana ikibazo n'u Rwanda ariko u Rwanda nta kibazo bafitanye, nta kibazo rufitanye n'u Burundi. Mu yandi magambo, Abarundi ibyo badushinja byose nibo bafitanye natwe ikibazo, ariko twebwe nta kintu tubashinja, nta kibazo. Ariko nanone mu yindi tournire byanga bikunda ntabwo wakora itangazo nta kibazo mufitanye n'umuntu, no kuba kuvuga ibitari byo nabyo ni ikibazo. Icyo kibazo cyo turagifitanye tujye tubwizanya kirahari, icyo kibazo cyo hagati y'ibihugu byombi kirahari. Kandi iyo umuntu ashaka gukemura ibibazo ahera ku kwemera ko bihari. Nibyo u Rwanda rushobora kuravuga ruti twebwe nta kibazo dufite by meaning ko nta mpamvu n'imwe dufite yo gukora ibyo bintu mudushinja. We are not involved. Twe nta mpamvu yo gukora ibyo bintu. Ariko nanone nubwo nta kibazo dufitanye cyatuma dukora ibyo bintu, kuba u Rwanda rukomeza gushinjwa cyane nabyo ni ikibazo. Ni ikibazo kuko ibi bigendana na majors zitandukanye. Urabizi ko mu Burundi ejo bundi bari bavuze ngo bagiye gutangira kubarura buri munyamahanga wese uriyo. Ubwo iyo batangiye kujya ku munyamahanga wese with a focus, particular focus on Rwandese people. Rumva nawe urabyumva, niba ari cyo bavuga ko bafitanye ikibazo n'u Rwanda bagomba gufokasinga kuri abo banyarwanda bari. Yego. So nyuma yo kuvuga ko u Rwanda nta kibazo rwo rufite ku Burundi, Guverinoma y'u Rwanda yakomeje ivuga ati we call on Burundi to solve its own internal problems and not associate Rwanda with such despicable matters. Urumva bati twongeye gusaba Burundi gufasha hasi u Rwanda. Ubundi niko bavuga abanyarwanda bati mfasha hasi, mfasha hasi gasopo. Nabonye aka video kayaga ariko bati mucakahije yago niba ari kutureba rwose turamusuhuje. None ni nk'uko nyine wavuga ati mfasha hasi, mfasha hasi. Ati dusabye u Burundi gukemura ibibazo byabwo biri mu buyobozi bwabo, muri guverinoma zabo, muri sisitemu yabo hagati. Urumva adaho kugira ngo mufate umwanya wanyu wose wo gushaka aho u Rwanda rugomba guhurira n'ibibazo byanyu buri gihe. Urumva so ni ibintu bidatangaje cyane kumva ko leta yagira abantu bayirwanya. Na leta y'u Rwanda ifite abantu bayirwanya, si ubizi se? Iyo twumva ngo za hariya ni RNC, tukumva za imitwe ya FDLR y'iterabwoba, tukumva n'utundi dutwe duto duto tugenda dushyamikira kuri ibyo ngibyo binini mvuze. Urumva byose ubusanga ari ikintu nyine twita ko n'abantu nyine n'abantu barwanya leta y'u Rwanda. Yemwe hari na guverinoma ikorera mu buhungiro bafite na perezida bajya batanga n'amapeti bakavuga ngo umuntu tumukwego kuri rutenanti ngo tumushyize ngo kuri majoro cyangwa urumva. Narabibonye ndavuga ni bino bintu byo bimeze bite? Oya, biriya byo seriously njye iyo ndi kwanalizinga ibintu kandi ngenda nabivuga urumva
nta hantu na hamwe ndabona guverinoma ku isi idafite abo oppose. Ntago bibaho ubundi. Urumva uko byamera kose niyo yaba ari igihugu kiri paisible na guverinoma y'Ubusuwisi, Ubusuwisi buri mu bihugu biri paisible ku isi, ariko system iriho ari abantu bayirwanya byanga bikunda uko byamera kose. Ubunderega ntago ari abantu bose, niba hari na muntu ushaka kubona ko wenda ushaka kumujyana hano kandi abona ko hari ibintu byiza, ariko akaba ati wapi sindi bugeyo ngenda aca ahangaha. Ariko rero ikintu ngewe mvuga kugira ngo ube muri opposition ushinge imizi muri opposition, you need to be really challenging the existing government. So how do you count to challenge a government, a stable government like Rwanda? Urumva ugatekereza yuko uzayi challenginga uri gutanga promotion mu gisirikare kitabaho, gupasinga mu gisirikare kitabaho kitazwi. Uyu kuba kizwi ni indi etape, ikintu gishobora kuba kiriho ariko kitazwi, ikintu noneho ntikinariho. None se wabigenza gute? Ibyo ngibyo rwose clearly hari pratique njya mbona nko kuri za social media, nkumva ibintu ngo byabaye abane ashaka Rwanda nta nubwo rufite abopoza bari kuri standard yo kuba bari kuri standard nabo pe nabo pe. Ujya kureba ugasanga ukavuga ati aba bantu baba bari mu biki, urumva? So rero u Rwanda ntirwifuza umubano mubi hagati yarwo n'igihugu cy'u Burundi, kimwe n'uko nubwo bwose ntari umuvugizi wa guverinoma, ariko nk'umunyarwanda ntago u Rwanda rwakabaye rwifuza n'imibanire mibi n'igihugu icyo ari cyo cyose ku isi cyane sirtu. Noneho le pays limitrophe zo surrounding countries tuba tugomba kubana neza, urumva? Nk'ubwo ngubwo turi kuvuga ngo internet yageze kandi inyura muri Tanzania cyangwa ikanyura mu Bugande cyangwa ikanyura no muri Congo, hari inyura muri Congo, urumva? None ubwo iya Congo yubanze ubu ngubu itagihita niba batarayifuza kuko babishoboye bahita bayidanagira bati ntago twongere. Ariko buriya ibibazo byo muri diplomasi biba ari ibibazo byo ku rwego rwo hejuru, hari amadetaye aba atavugwa, hari amadetaye aba atavugwa ku buryo inzego zibishinzwe zo ziba zishobora kuvugana bikaba ati ibintu twabirangije abaturage bakagira amahoro. Kuko nkanjye nk'umuturage usanzwe mbajije ukuntu nyine ngo imipaka hagati y'u Rwanda n'u Burundi ifunze, ntabwo tuba tuzi iyo byaturutse. Ngo byaturutse hehe? Nubwo bwose hakorwa izi statement, ariko ntabwo abaturage bo dayere twakabaye tunavuga ati ibyo ntibinatureba mutureke tujye twigendere muturi, ariko iyo hajemo umutekano bagomba kubikora foka nyine ibintu byubahirizwa. Ariko nanone tubyibutse abantu ko imipaka kuva mu Rwanda ujya mu Burundi biremewe, ariko umupaka w'u Burundi niwo ufunze. Urafunguye ngo umupaka w'u Rwanda urafunguye, ariko inzira zo mu kirere zo ziremewe. Ntabwo inzira z'ikirere zo ziba zimeze neza ko iriya ni inzira iri international. So hariya ni mu Burundi harashize igihe nyine havugwa ibitero, yemwe u Rwanda rwakomeje no gushinjwa kuba rubakinga cyangwa se ruha ubufasha bugiye butandukanye umutwe wa Red Tabara. Ni Red Tabara yo mu Burundi, sibyo? Ibintu nabyo u Rwanda rwadinayinze cyangwa se rwahakanye rwivuye inyuma, ruravuga ruti ibyo bintu ntago ari byo, namanjwe.